nta kazi na kamwe njya nkora nigenyere nka Chris Easy kandi kumwe na team yanjye buri ibintu byose action yose yari yose bayi ku muziki kandi kumwe nabo icya kabiri mu bintu mu bitekerezo dukora tugerageza gushaka ubudasa muri icyo kintu tubonemo ikintu tuzi neza yuko umuntu atahise atekereza aho hafi tu reka ngushimira aho udahwema gukurikirana ibiganiro byose byabyanyujwe hano kuri Niva Paula Vlog niba utarakora subscribe iki nicyo gihe ngo uwe wanshyigikira Nsengimana Rukundo Christian uzwi nka Chris Easy numwe mu bahanzi nyarwanda bakunzwe n'abatari bake yaba mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yacyo ni umuhanzi rero ukunzwe muri muzika nyarwanda ndetse akaba no mu bahanzi bagezweho Chris Easy yatangiye muzika nyarwanda akora injyana ya hip hop nyuma za guhindura ajya mu njyana zigezweho aho yamaze no kwandika amateka Kalibuni tujane mu nzu Chris Easy ari mahanzi nyarwanda banditse amateka aho indirimbo ye inana yaribwe n'abarenze miliyoni mu gihe cy'ibyumweru bibiri gusa bitewe n'uburyo iyi ndirimbo ye yakunzwe yahise ashyira hanze imyambaro yise A1 Collection nyuma yo kwifashisha amashusho y'indirimbo yise inana yanakunzwe cyane A1 Collection igizwe n'amakanzu afite amaboko maremare amakabutura amasogisi ndetse n'imipira y'amaboko maremare byose bikaba biri mu mabara atandukanye tumubaza icyatumye atangira iyi A1 Collection yagize ati nahisemo gutangira kujya nshyira hanze imyambaro mu bihe bitandukanye iyi niyo ya mbere kuva kera rero nakundaga ibijyanye n'imideli kandi nkunda kugira ubudasa mu bintu mba nakoze nkibaza ni kuki se ubudasa mfite nta bushyiramo byanjye noneho yavuze ko rero imyambaro yakorewe abantu barimo abana ndetse n'abantu bakuru ati urumva ibintu nkora nkunda kwibanda ku bana ndetse no mu ngeri zitandukanye nkunda gukora ikintu umwana ari bubona agakunda niyo mpamvu rero nahisemo kwimyenda ibi y'abantu bose yaba abantu bakuze ndetse n'abana bijyanye n'indirimbo mperuka gushyira hanze n'isinana ino myenda nayamamaje amashusho y'indirimbo ngira ngo rero muri kubona iyi ndirimbo kwa ayo mashusho ndetse n'imyenda bambaye yose kubiye muri ya myambaro ya A1 Collection. Kalibuni tujane mu nzu. Chris Easy rero aheruka no gukorana indirimbo n'umuhanzi w'umurundi uzwi nka Kiriku Akiri aho indirimbo imaze iminsi iri kubica bigacika. Chris Easy asanzwe abarizwa muri Giti Business Group yerekeje mu Burundi aho yari ari kumwe n'itsinda ririmo Junior Giti usanzwe umureberera inyungu Dylan Kabaka ufatanya na Junior Giti mu gusobanura filme ndetse na Sami Switch uyobora amashusho y'indirimbo z'amahanzi. Iyi ni indirimbo Chris Easy aherutse gusohora ari kumwe na Kiriku Akiri wo mu gihugu cy'u Burundi. Ngo sheli sheli twende lala tulata change tulalala sheli sheli twende lala tulata change tulalala e u o a e rikatu gina na cadence shawe e u o a e none nogumana nawe ese Chris Easy afata gute cy'abantu bita imana nakoze inana nakoze amashu nakoze faster nakoze basi sorry indirimbo nyinshi cyane ako kuri uno munsi nshobora gupostinga ifoto yanjye kuri Instagram umuntu akabona nimbi kora ntimushimishije ntabwo umuntu afite ikosa kuko ni ikinabonye hari icyo ntazuzi hari icyo uzi hari I mean hari icyo nzi utazi so no one man dukora ibintu impande n'impande tukabyuka tujya kwihiringa dushakisha abantu tukagira ibyo turonka tukiyumvamo yuko muri twebwe turi bitangaza tukiyumva yuko dufite ubudahangarwa ariko akoma nta muntu ugitangaza baba mana ntawe buri impano ni ikintu cyiza cyane kigari mu bwiza bwacyo ariko nanone ni uburozi bugari cyane bushobora kukwica n'ubuzima bwawe bw'ahazaza impano buriya ushobora kuba ufite impano y'ubunyamakuru ufite impano y'ubuhanzi kanaka afite impano yo kubwiriza ariko hejuru y'iyo mpano haba hari uwaguhaye impano abara yuguhaye yego hejuru yabyo umuntu ayiguhaye ntago iyo mpano bari kampara ejo arayikwaka kayihundi byashoboka cyane afite ubasha bwo gukora ibyo bintu nyine bigashoboka kuburyo ejo uwo wagukomeraga amashyi biri buhindukirane akaba ari uri hari iri kumukomera amashyi wari gukora ibyo wakoraga ni ibintu bishoboka cyane mu kanya gatoya cyane ushobora gufatika kujyana ukumva yuko abaye icyagitangaza twahoze turi kuvuga kumva yuko ufite ubudahangarwa
uri butume nta kindi kintu kene ku ruhande rwawe ari naho umuntu yibeshereza yuko ari perfect nyane twoze tuvuga aho ngaho rero ikintu kiba wa muntu hari igihagira gutya kisanga bya bintu byose biri hano hasi nta kimwe gifite so impano ni ikintu cyiza ariko n'uburoza at the same time mu gihe utamenye uko gitwara iyo uvuze stop nta kindi kiri kuza mu mutwe w'ubyumvishe atari indirimbo nshya yise stop ese indirimbo yaje te ise itekerezaho iki nta kazi na kamwe njya nkora n'igenyere nka Chris Eazy kandi kumwe na team yanjye buri bintu byose action yose yari yose bayi ku muziki kandi kumwe nabo icya kabiri mu bintu mu bitekerezo dukora tugerageza gushaka ubudasa muri icyo kintu tubonemo ikintu tuzi neza yuko umuntu atahise atekereza aho hafi tu ndabyibuka iyo degisekara ariko nari ndi kumwe na Junior niwe wayimaye namubwira twakoze indirimbo irimo something nyine ibintu birimo military ubona ko ari ibintu bya gisirikare bari mu nkambi bitekereje mbona nta video dufite isa gutya nebyo no mu Rwanda muri kariye yanjye ndimo mbona nta video ndi kubona imeze gutya numva nange yidira irankozeho nyine tu turicara twandika ama scripts bizagenda gutya na gutya tuvangamo akantu ka comedy somehow kujya bibe interesting umuntu abyishimire gushaka n'amabyana natugoye kubara gufakinga ura hari umuntu yitwa Olix nyire iziri ya mbunda wabonye nyine twamukuye ha boro sinibuka hari ariko aboro mu cyaru kabisa nyine induba komeje hirya navuga ngo kubibona ubwabyo ibikoresho hari nabo twagize turavuga duti ino script tugiye kuyireka dushaka ibindi bintu dukora nyine ako wa mutima wanga nyine kwa guhatana twaga tuti patubishake tu bivamo kuri ariko ni kwa gushaka ubudasa ni ko mpamvu byaje meze kuri okay mu bantu tuvuga badanje muri biriya zamu hari kindi cyabiteye se nuko Paulo cya Sauli yageze aho ngahabona yuko ibyo bintu ntaga ari byarahinduka ajya mu murongo muzima rero amakosa wakora icyacyo cyo cyose wakora cyo kigenga umuntu uriwe ahubwo icyo koze nyuma yacyo nicyo kigenguriwe Paulo yaburugero rwiza rw'ibyo bintu gifite party nyinshi cyane mu buzima bwacu ni nangamba bwirira yuko no one is perfect umuntu abaye perfect si imana yabimaze iki buri umuntu agiye ibintu byose akabyuzuza akaba perfect ntabwo yakongiye gusenga imana yakumva ari imana yakabira aho bwo umuntu nawubwe ni nayo mpamvu mabwira ko no one is perfect muri nose reka ngushimire wowe udahwema gukurikirana ibiganiro byose biba byanyujwe hano kuri Niva Paula Vlog niba utarakora subscribe iki nicyo gihe ngo we wanshyigikira.